sitasiyo za lisansi na peteroli zigera kuri 14 zo mu turere 8 twiganjemo two mu ntara y'Iburengerazuba n'Amajyepfo nizo zimaze amezi 3 zibasiwe n'ubujura bwakorwaga mu masaha y'igicuku. Abagize ishyirahamwe ry'abatumiza mu mahanga ibikomoka kuri peteroli mu Rwanda bavuga ko aho ibintu byari bigeze bamwe mu banyamuryango bari batangiye kugira impungenge. Abajura babanje kuza Nyamata ari abantu bageze nko kuri 78 bari benshi basenya safe bibaza ko harimo amafaranga yarimo yari make cyane ahubwo ayandi bayatwaye abapompisti bidatinze ashize igihe gito cyane batwiba bishenyi iryo joro biba bishenyi bibye n'indi station ya Excel iryo joro rimwe investors urumva baramaze kugira ubwoba kubyo ari ahantu ushobora kugira umuntu akubwira ati jya gushyira station muri iki gice ugatangira kugira ubwoba. Nyuma yaho polisi y'igihugu itangiye gukurikirana iki kibazo imaze guta muri yombi abasore 14 bakurikiranweho ibyo bikorwa by'ubujura ndetse batandatu muri bo bakaba baramaze kugezwa mu nkiko naho abandi 8 baherutse gufatwa bakaba beretswe itangazamakuru kuri uyu wa kane mbere y'uko nabo bagezwa imbere y'ubutabera. Bamwe muri bo bemera icyaha ndetse bakanacyicuza. Kuri sitasiyo hari abantu babiri kari umusekirite umwe w'inkoni kari n'umupopisite noneho umusekirite yabonye tuje turi nka batandatu yavuze tuba dufite amatoroshi niho rero bimumurikiye mwese rimwe ahita avuga ati abantu tu ni ibisambo agahita avanamo amaguru ye akiyirukira iyo yirutse rero aratabaza yatabaje umupopisite nawe ahita agira ute ahita afungura akavuga ati abasekirite ubaye iki ubwo tugahita twinjira hehe mu nzu tugafata amafaranga tugahita twigendera. Ngiye sitasiyo maze kwibaho ndagira ko zaba zigeze mu 9 twakunda kwitwaza ingoni cyokora n'amabuye mbo noneho rimwe na rimwe niyo akagura umupanga twamara kuwukoresha rwamupanga niwo rwamenaga ikirahuri twamara kuwukoresha tukawujugunya ngewe mfatwa ni ukuvuga ngo uyu mukuru wacu nyine witwa Niyo Madago yarambamagaye ngo neza ndangira akazi nkuko yaduhamagaraga mbo noneho musanga imuhanga ariko nzanga yafashwe noneho yambamagaraga gutyo ari uko yafashwe yaduhamagaye turi babiri njye n'uwitwa Mike nawe ari hano mu by'ukuri ubwo bigeze hanyuma tuje dusanga bafashwe natwe dufatwa gutyo. Inkuru yitabwa muri yombi ry'aba basore bagize agatsiko kakoraga ibyo bikorwa yakiranwa akanyamuneza n'abacuruzi bikomoka kuri peteroli mu Rwanda. They all were saying that why should we go to work when we are not safe, feel safe, we don't feel safe at night. Abakozi bacu bose bijujutaga bavuga bati kuki twajya ku kazi kandi tutizeye umutekano wacu nijoro ariko ibi baraza kubibona mu makuru ku buryo ejo nimbabwira nti polisi yafashe bya bisambo byose byari byaratujujubije kuri sitasiyo zose bazahita bagira ubushake na morali bagaruke mu kazi muri sosiyete yacu. Niyo mpamvu rero mbikuye ku mutima nshimira byimazeyo polisi y'igihugu kubera akazi keza yakoze. That they have done a tremendous job, they have done a wonderful job. Polisi y'u Rwanda ivuga ko sitasiyo zimwe hari ibyo zibura mu gukaza ubwirinzi harimo kamera z'umutekano zizwi nka CCTVs cameras n'ibindi banyirizo sitasiyo bakaba biyemeje kubikosora. Amafaranga y'u Rwanda abarirwa muri miliyoni 10 n'ibikoresho birimo telefone 8 ndetse na mudasobwa 6 nibyo byibwe kuri izo sitasiyo kuva mu kwezi kwa Nyakanga uyu mwaka. Umuvugizi wa polisi y'igihugu CP John Bosco Kabera avuga ko ibikorwa byo guta muri yombi abanyabyaha nk'aba bikomeje bityo akaba naboneraho kuburira abagihirahira bagerageza kubyijandikamo. N'uwo ari we wese wari ufite umugambi uyu munsi iri joro n'ejo amenye yuko nubwo atabitekereza yabitekereza ntitubimenye cyangwa yabihumeka ntitubyumve ariko amenye yuko umunsi yakoze icyo gikorwa kizamenyekana kandi yuko tuzahita tubikurikirana tukamufata. Utarafatwa nonaha azafatwa ejo, udafatwa ejo afatwa ejo bundi, udafatwa ejo bundi afatwa ejo bundi buriya, udafata muri ukwezi afatwa mu gutaha. Icyo tuvuga ni uko kwiba ntibyemewe, kwica umuntu ntibyemewe, urarwa ugafata kubera ko ntawe bizahira. Umunani beretswe itangazamakuru bahise bashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB narwo rukazabashyikiriza ubushinjacyaha kugira ngo bakurikiranwe n'ubutabera. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.